kudasoma ukuri indwara zitatu zo mu gihe cy'iherezo iya mbere kudasoma ibyanditswe byera iya kabiri kutumviriza ukuri ko komigiyamugimana iya gatatu kudashyira mu ngiro ibyo wasomye by'ukuri n'ibyo wumvise by'ukuri kutabishyira mu ngiro ngo yibyeho indwara zitatu zo mu gihe cy'iherezo mbega izo ndwara zitatu weho indwara agufashe ni yahe abantu benshi basoma ibitandukanye hariho abasoma amaroma ni bya byiyumviro by'abantu bandika maze abantu basanga nibyo bari barasoma abadasomye ibyo ugasanga na basoma ibindi bindi ariko bitaza gutuma imitima yabo yera itunganywa nibyo bose ni ngorane yesi na wati mu gitabo cya mariko cumi na kabiri mirongo irindwi na kane yaranditse ngo bituma abantu bazimira uko batamenye ibyanditse byera n'ubushobozi bw'imana iyo abantu badasoma bibiriya ntushobora kuyimenya kwibyaha byawe iruzima rw'ibiririya ntushobora kumenya inyigisho z'ibinyoma ziri mu madini atandukanye iruzima kandi n'ibiririya ntushobora kumenya igihe ugezemwo ibyo byose rero ni ingorane zo mu gihe cy'iherezo imana yarazirabye isanga izo ndwara zitatu ziba ziriho mu gihe cy'iherezo kandi zidafata abantu benshi mvu kuri rero izo ndwara zitatu nawe usenga imana ntufatwe na kuko uwo zidafata nta kabuza azabagoye mu gitabo cya wambe wa kabiri igice cya kane ku mwaka wa gatatu handitse ko mu gihe cy'iherezo abantu benshi badzakurizwa amatwi ngo ntibumve ukwigisha kuzima ngo mbere badzakurikira n'imigani y'ibinyoma ngo badzinganiriza abigisha bahuje n'ukwifuza kwabo nawe raba uno munsi ku bantu bumva bato kunywa inzoga n'ibindi biyayura mutwe nk'itabi inzoga n'ibindi baca bashakashaka idini riborohereza mu wo kwifuza kwabo ko kunywa no kurya ibintu bitemewe abandi nabo bipfuza kubyina no gutamba bashakashaka idini ku kugutemba kwabo bakuryohererego Umva kuri rero imana ntibyinigwa imana itambigwa nk'uko abantu benshi bayivuga no mu igihe ubona zojyayo ntabwo bazobyina kuko ho hoho badaba batsinze urugamba rwo ngaha ku isi basinze Satani n'umubiri hamwe n'intosi ntabwo badoririmba mama natura rangi ariko ntabwo byina iyi ni ingorane ya gatatu ni abantu batazobashyira mu ngiro ibyo basomwe by'ukuri n'ibyo bumvise by'ukuri yesu na wati muri matayo indwi bibiri na kane yafashe imigwi ibiri y'abantu umugwi wa mbere ni umugabo w'abantu bumva amajyambere ya yesu bakayashyira mu ngiro abona abanyabwenge ngo batse inzu yabo ku rutare umugabo wa kabiri ni umugabo w'abantu bagowe cyane ariwo muguru yose yisemo na muguru w'ibyuju ngo byumve amajyambere ya yesu ariko ntibiyashyire mu ngiro abo nabo bagarira ngo ni ibijuju nizo ndwara zitatira iyo barwaye umva ukuri rero mbega uwo busoma bibiriya cyangwa se mu bitabo umva ukuri rero buri mukiriso wese asabwa kugira ibintu bibiri iwiwe mu rugo icyambere n'indirimbo ni indirimbo indirimbo ziruhura umutima icya kabiri n'ibibiriya kwigisha abana bawe kugira indiro nziza ugeze muri bibiriya rero mvayuko mu muryango miryango aho ubaye aho tubaye isaha k'umuntu wese waba usise ibibiriya n'indirimbo kugira ngo ibyo bintu bize mu mu rugendo rujya mu igihe uru imvukuri rero ingorane zitatu zo mu gihe cy'iherezo kudasoma kutumva ukuri kudashyira mu ngiro ibyo wasomye n'ibyo wumvishije imvukuri